Guys, rero duheruka ubushize muri part 1 ya business ijyanye n'imyenda. Umva abantu benshi baranyandikiye muri comment ati uzatubwire, uzatukorere part ya kabiri, turakeneye uko umuntu arangura umwenda mwiza ufite iyihe karite. Ikaze rero ufunga video zanjye bwa mbere. Niba uri mushyashya hano, ngiye nitwa Cyusa Educe, nkaba nguhaye ikaze mu muryango mugari w'abantu bashaka kwambara neza, gusa neza, kwiga ndetse no kubona amafaranga. Guys, nguhaye ikaze, we mushyashya nkushishikariza gukora subscribe, hanyuma ugakanda kuri ako kaza rya kari ku ruhande kugira ngo igihe cyose na uploadinze video uzajye ubona aka notification. Ikindi ndashimira nawe udahwema kunshyigikira uko bwije n'uko bukeye, usharinga video zanjye, uma like, uma comment. Imana yo mwishuri kumera umugisha. Guys, rero nizere ko mumeze neza, njye meze neza pe, meze neza. Umva, ndashima Imana muri mana. Kandi nawe utameze neza pe, Imana yo mwishuri ikumanukire, iguhe kumera neza. Guys, rero nk'ibisanzwe nk'uko nabivuze muri introduction, ubushize nari navuze kuri parti ya mbere y'imyenda, video igera aho ngaho irahagarara, nongera amajwi, ibintu byose nashakaga kubabwira ntabibabwiye. Abantu benshi rero baranyandikira muri comment ati uzatubwire parti ya kabiri, uzadukore parti ya kabiri, imyenda myiza, uburyo warangura, aho urangurira, mbese ikintu bisaba kugira ngo ube wagejeje iki imyenda ku iseta yawe. Amaseta, iseta nziza, ibintu nk'ibyo ngibyo. Uyu munsi rero nibyo tugiye kuganiraho, ndaje mu kanya dukomeza na video yacu. Guys, rero nkuko natangiye mu introduction mivuga, imyenda myiza, imyenda myiza, buri muntu uwo ari wese, umucuruzi ahava akagera, abashaka kurangura umwenda mwiza. Umwenda mwiza buriya urigurisha. Iyo ufite umwenda mwiza ku iseta, ntago regreta ngo mfite umwenda ngo nagugurwa nagugira. Hari igihe haza umuntu uko byagenda kose ushaka wa mwenda uko nguko we wawuranguye, kandi yaje ushaka mbese nawe bitewe n'ukuntu waranguye umuca amafaranga. Rero ikintu kijyanye no kurangura imyenda, njyewe nkanjye ubimasemo, ngiye kubimaramo hafi umwaka, turangura ahantu hagiye hatandukanye. Nicyo kintu ngiye kubabwira, tugiye gutangira kurangura, tugiye ku mwenda, tujye no ku biciro. Rero turangurira urugero nko ku Gisozi haba amajipo, hakaba amakanzu, hakaba n'amashati, hakaba n'imyenda y'abana muri rusange. Tukajya hehe? Tukajya Kimisagara. Kimisagara haba amapantaro, yaba amajinisi. Nko ku Gisozi ntago akenshi ntago ushobora kuhabona ipantaro y'ijinisi, ntushobora kuhabona ipantaro y'itisi. Ariko Kimisagara niho turangurira amapantaro jinisi na tise. Kimisagara haba n'amakanzu muri rusange. Noneho akenshi ku Gisozi haba ya makanzu afite tise ya viskoze. Viskoze sinzi nimba mwe musizi, ariko nimvuga viskoze nk'abakiriya banjye cyangwa abandi bantu bazizi barabyumva. Noneho ku Kimisagara ikanzu zihaba, haba ikanzu za bluze na viskoze. Mbese Kimisagara niho haba ibintu byose. Ushobora kugenda uvuga ati ngiye kurangura viskoze, ngiye kurangura bluze, ngiye kurangura ikingiki. Ariko ku Gisozi ugenda uvuga ko ngi ubusi kugiye kurangura viskoze. Noneho ikindi, hari igihe muri iminsi ibintu byaroroshye, usigaye ujya kurangura ku Gisenyi bakaguha fakture, ukaza imyenda yawe imeze, uri safe, bya bindi bya kera avuga ngo ningera mu nzira bashobora kudufata, ningera hehe bashobora kudufasha, wapi urasura bakaguha iki, bakaguha lesi, ukaza ufite umutekano mu nzira nta kibazo. Ubwo rero ikintu cyo kurangura tukivuyeho, aho hantu hatatu ngiye niho ndangurira, sibye amakote meza muri Kenya rimwe na rimwe. N'ubundi na Kimisagara haba amakote baniho tuyarangurira mu buzima busanzwe. Noneho rero reka tujye kuri karite y'imyenda. Ese umwenda mwiza uhagaze gute? Uba ari umwenda umeze gute? Noneho urugero nk'abantu b'abamama bakuzemo baba bashaka imyenda miremire. Umwenda muremure urahenda,
uboneho akagerekaho nka umuntu w'umumama ntabwo akambara ikanzu y'agasengeri kereka iyo afite ikote akarenzaho cyangwa akaba afite shabarara akarenzaho. Akenshi umuntu w'umumama yaje aza gusaba ikanzu igeze ku maguru cyangwa iri petetre ifite amaboko. Izo kanzu rero ahanini cyane zikunda kuboneka muri viscose, muri bluse mva ni gake. No mibaro cy'imisagara ikanzu ya bluse yivuyemo ari ndende ifite amaboko ivamo ihenze iri mu ikurangura byibuze nko mu 12-13. Noneho ugasanga cy'imisagara waharangura udukanzu tw'abana batoya, abakobwa bakiri batoya n'amakanzu maremare ariko ahantu ikintu kizwi ku gisozi ni kazu ya viscose kandi viscose niho havamo ayo mbe n'ayo makanzu afite amaboko maremare petetre nyine yambitse abantu b'ababyeyi. Ubwo rero ndumva karite y'ikanzu tuyivuyeho noneho ijipo, ijipo muri iki gihe ziri kuza hari kuzaho amajipo y'amasate. Amajipo y'amasate rero biterwa gusa ijipo ya sate ndende kugira ngo nayo iyibone ni ikibazo. Ni kibazo pe inyinshi ziza ari petetre. Noneho akaze ukarangura na amajipo y'ababyeyi y'abamama, ukarangura n'amajipo y'abakobwa, ukarangura n'amajipo y'abalokore aba ADPR. Noneho twagera ku ijipo, ubwo ijipo ndumva tuzirangije tukajya ku ipantaro. Ipantaro ho na amatise na amajinisi, umuntu atambara itise aba yambara jinisi, ariko buriya hanini umuntu wambara ipantaro byose aba yabyambara, aba yakambara itise aba yakambara ikinisi. Ipantaro rero tuzirangurira hehe? Tuzirangurira kimisagara. Mfite na video y'amapantaro nza me iyi video y'amapantaro nzayishyiraho mbere yuko mvuga ino business, iyo video ya business muzareba ipantaro nzabereka ndangura na amapantaro y'amatise n'amajipo y'amasate muzabibona. Iyi video y'ibyo byose nzayipostinga mbere y'iyi ngiyi. Ubwo rero ibintu bijyanye n'amapantaro n'ibiki birarangiye. Noneho amakote nawo ntihari. Amakote kane ahanini igiye kurangura, urangura size iri mu ayene kubera ko buriya abantu batoya ntago bakunda kwambara amakote. Abantu batoya buriya ikote ririmbika cyane ku muntu uri mu ayene ubyibushye cyangwa utabyibushye cyane. Karite rero y'imyenda, imyenda igezweho muri iki gihe agezweho, abantu bose barabimenye. Abantu bambara amapantaro basigaye bazi kwambara amatise bagashyiraho ishati cyangwa bagashyiraho ikote. Noneho amashati agezweho muri iki gihe ni amashati y'amasate. Urugero nk'iyi ngiyi, urugero nk'iyi nambaye, nubwo mubona itari ku kubengerana cyane, ni sate. Isate kubera iki? Kubera tuno tuntu tugiye turimo twa sate. Sate rero ziri mu moko agiye atandukanye. Sate zifite uno mubiri maje kubereka, hari sate ziyaga, hari sate zifite undi mubiri ugiye kumera nka bluse ariko atari bluse. Ubwo ipantaro n'amashati ndumva birangiye. Ishati tuzirangura ku gisozi umva. Ishati rero ukuntu tuzirangura, reka mbibabwire kwa ko ninjye ujya kuzirangurira. Ishati ukuntu tuzirangura, umuntu aba aranguze baba bari hariya hejuru akavanamo ishati, yamara kuvanamo ishati uyikunze cyangwa abayikunze bakatanga amafaranga. Ushaka kuvuga ati ngiye iyo shati ndaguha 5000, uri inyuma yawe agashyiraho 5000, uri inyuma y'agashyiraho 5000 ugasanga kubera ubwiza bw'ishati yavuyemo. Ishati iguzwe 10,000, ishati iguzwe 15,000 zijya zivamo bitewe n'ukuntu ari nziza, ugasanga ishati iguzwe 15,000. Rero mu ibaro y'amashati ufite amafaranga niwe urangura, ufite amafaranga niwe urangura. Niyo mpamvu mubona mba mfite amashati meza. Njya mu ibaro nshobora no kuva mu ibaro mfite amashati 3, ariko yayandi nyine yayandi mpostinga ngira ngo abantu bankurikira murabizi. Posting ishati ejo mu gitondo ntabwo wayimbaza, posting ikote ejo mu gitondo ntabwo warimbaza. Mbese iyo nafashe amafaranga ngo ati ngiye kurangura ishati, byanga bikunda nimba naranguye ishati 20 ndarana nk'ishati 6 cyangwa 5. Kubera iki? Mba nagiye mu ibaro nkaheba. Abantu bagura ishati za menshi mu ibaro babita abahebye.
ubwo rero ishati umva kuyirangura birarushya, kuyirangura birarushya bitewe n'abantu turi kurangura n'abantu ba Kimironko biremera, kandi murabizi ishati ya Kimironko ibihagaze hafi byibuze mu 2018 no kuzamura na 30 barazigurisha. Kubera iki? Hari nk'ukuntu bazamye bari abantu bakimironko cyangwa baremera bagasanga twe twaranguye, noneho akahita gucamo. Kugucamo ni ukuvuga iki? Umuhereza za shati zawe zose waranguye, nimba ari shati 15 akarebamo izashimye mu kumvikana akaguha amafaranga. Rero umva kurangura n'uwaranguye birahendesha, ntabwo ari kimwe nanjye wifatira umwanya nkabati ngiye mu ibaro iyo shati n'imbivuyemo y'2700 nkayigura, we rero nimba nayiranguye 2700 ndavuga ngo make ni 10,000 cyangwa 12,000. Iyo yayikunze ashobora kumbwira ngo na Kenzi ndayaguha. Urumva umuntu uranguye ishati ya 15 arayigeza Kimironko ihagaze mu 2025. Rero ishati nuko nguko tuzirangura. Ubwo rero iyo umaje kurangura usaba fakture kugira ngo bataza kugufata mu nzira, kuko nta fakture uba wafa watse. Ukaza ku iseta yawe ukazinga, bamara kuzinga ugafotora ugapostinga. Nibyo ngubwo ubwo buzima nibwo niberamo mu bucuruzi bwanjye bw'imyenda. Ndabyuka mu gitondo nkajya Kimisagara, nimba ndapanga bati ndaranye 30,000 cyangwa ndaranye 50,000, bati 50,000 mbonye reka ngende mbishake mikanzu. Nkagenda nkazinduka mu gitondo Kimisagara, nkaza nkashaka ikanzu, nkava mu ibaro saa 5. Mu kuva mu ibaro saa 5 mvayo nshaka icyo kurya, namara kugishaka nkahita fotora. Mu gufotora nagiza gufotora byibuze nka saa 8 nka postinga nkategereza abakiriya. Nibyo ngibyo, naba mfite delivery nkayijyana, naba ntayifite nkategereza abakiriya, cyangwa ushimye ikanzu cyangwa ushimye ishati nkayifata nkayiha motari iyo atuye mu mujyi wa Kigali. Nubwo buzima rero twibera mu gucuruza imyenda birungura, gucuruza imyenda bigira amafaranga. Hari igihe urangura nk'ikintu ugasanga ukiranga nk'5,000 gishuje 10,000 bitewe nyine n'umukiriya waje, bitewe n'agaciro kabyo, bitewe na karite yabyo. Rero umucuruzi uvuga ngo ngiye kurangura ibintu akarangura quantité sa karite, ubwo rwose abona abakiriya bakeye. Kuko abantu bo muri iyi minsi kubera kumenya kwambara, gushaka kwambara neza, bose bagiye bamenya imyenda. Urapostinga umwenda umuntu akatakwaza nk'iyo kanzu ngo ifite uwehe mubiri, ukambwira ati ni ifite tisi ya viskozi, ifite tisi ya bluzi. Urumva ko rero njye mbere ntaracuruza imyenda ntabwo narinzi ngo viskozi ngo bluzi ngo biki n'ibiki, ntabyo narinzi. Ariko kubera kugenda mbimenyera no kugenda n'abantu bamenyera kugura imyenda online, umva abantu barasirimutse pe, kandi ndabibashimira. Burya uwambaye neza agaragara neza. Guys, rero umuntu uzakaba ngo ndamuhenze ngo ndagize ute rwose, kurangura biravuna kugira ngo ubone umwenda mwiza. Biravuna, biravuna pe. Hari n'igihe ngiye nshobora kujya kurangura bitewe n'imyenda nabonye barimo bararanguza, nkabona na karite yanjye irimo, nkahita mbyibura nkataha amafaranga yanjye 2 cyangwa 5 bikaba bipfuye ubusa. Ariko kugira ngo ngenza n'umwenda mubi mwicarane ku iseta nabika amafaranga. Guys, rero abantu bari bambwiye ngo nzakore parti ya kabiri, ndizera ko ibafashije, ndizera ko muyibonye, ndizera ko amasiko mwari mufite ashize. Igisigaye rero nibagiye kubabwira ikanzu hari igihe ubahambuza ibaro ukagenda ukaguterurira ibaro yawe ukayitereka ari ugakuramo imyenda ushaka. Rero ikintu bagutegeka nyiribaro agutegeka gukora imyenda 60. Muri iyo myenda 60 urumve baro n'ibigizwe n'imyenda byibuze 300, ukuramo imyenda 60 ubundi mukwiyumvikana akaguha imyenda ukajya gucuruza. Iyo ngiyo aba ari imyenda ya mbere. Hari n'abacuruza imyenda ya kabiri, hari n'abacuruza imyenda ya gatatu, hari n'abacuruza imyenda ya kane. Ngaho ibaze noneho wa muntu ucuruza imyenda ya kane imyiza bayimaze na waracuruza. Nk'abantu batuye mu byaro, abantu batuye mu ntara bajya baza bakarangura ya myenda ya kane bakagenda bakayicuruza mu ntara. Rero umuntu wo mu ntara kumugangikanzu ni 3,000
ahita yora yigendera abashaka ya indi yo guhingana cyangwa kujyana ahantu hafi. Guys, rero ndizera ko mufashijwe, ndizera ko ifide bigishije ibintu byinshi cyane. Iki ni igice cya kabiri, wowe muntu utarareba igice cya mbere wagenda ukakireba. Ndabakunda cyane, rero mukomeze mu kigikire, mukomeze munde, mukomeze mukande like, musharinge, mume comment. Ndashimira umuntu ari wowe wese ugira uruhare kugira ngo cyusa eduse atere imbere. Nukuri pe Imana mwije byibanira umugisha. Ikindi nkorera muri, nkuko nabivuze, nkorera muri Tropical Plaza mu mujyi wa Kigali, ni etage iri imbere ya Tedemeri. Iyo ugeze imbere ya Tedemeri, abantu benshi bamaze kubimenya baramamagara nkaza kubareba. Winjiramo imbere muri Tropical Plaza muri mu muryango wa C21. Ushobora kumpamagara ukumva telefone yanjye ntabwo iri gucamo, winjiramo ukabaza ati se Edouce ari hehe, bahita bakunyereka muri C21. Mbese reka mbarange, rero ninjira hariya ku basekirite, ukarenga korodori ya mbere, korodori ya kabiri, korodori ya gatatu yegeranye n'ama esikariye, niyo ukatamo mu kuboko kwawe k'uburyo utubona umuryango wanditseho C21. Na za ndabyo nkunda gufotoreraho utuzibona. Rero hari abantu benshi bamamagara kwa na netiwaka zihaba, bakambura kuri telefone bagataha cyangwa bakaba bajya kugurira ahandi. Rero guys, ndabakunda mwebwe muneze imbere, mukanzanira n'abandi bakiriya. Imana ijye ibaha amafaranga muyo mva, amafaranga yose mushaka Imana ijye iyabahe. Rero mureke tuzabure muri video itaha. Ndabakunda cyane, bye.